Murakomeye nshuti zacu z'akadasohoka, ni njyewe ubasuhuza kandi nkaba mbahaye ikaze kuri iyi channel yacu, nkaba ngira ngo mwese aho muri mbasabe mukande share ndetse na subscribe, maze ubundi mujye mubona amakuru yacu ku gihe. Uyu munsi nk'uko n'abandi benshi bagiye batwandikira, turasoma ibaruwa. Ni ibaruwa twandikiwe n'umukunzi wacu, akaba yari yanditse aduha ubuhamya bw'ibyamubayeho. Ibyamubayeho akaba nta bindi, ni ubugome yakorewe na Minisitiri Bamporiki, akaba yaramukoreye mu gihe kigeze ku myaka 2, hanyuma aratwandikira. Yagize ati: muraho neza, mbere y'uko ariko nsoma iyi baruwa ndagira ngo mbabwire ko ibyo ngiye kuvuga byose ari ibikubiye mu ibaruwa yatwandikiye. Yagize ati: muraho neza, ndabashimiye uburyo mutanga urubuga ku bantu bafite ubuhamya bukomeye. Kuri iyi nshuro ndashaka kubaha igice cya mbere cy'uburyo umuhutu witwa Bamporiki yandongoraga, akaba ndetse nyuma yaho twaratandukanye tukanatandukana nabi. Njyewe nawe twahuye mu mwaka wa 2017 ubwo yayoboraga itorero ry'igihugu. Icyo gihe njyewe nakoraga akazi ko muri salo iri muri imwe mu mahoteli akomeye hano mu Rwanda, nkaba naramucaga inzara z'amano ndetse n'intoki. Mu by'ukuri njyewe ndi umukobwa mwiza uteye neza rwose, hahandi nanjye numva mbizi neza ko mfite ikibuno cyiza, amataye rwose ndetse no mu nda zeru. Ikindi nababwiza ukuri ni uko umugabo wese unsweyeho rimwe gusa ahita akwamiramo. Meze neza rwose kandi nzi kuryoshya imibonano ku buryo abagabo banswera nta wundi bifuza. Uyu niko yabyanditse, ni amagambo ye ntago ari ayanjye. Arakomeza agira ati: kuri ubu maze kurongorwa n'abaminisitiri ndetse n'abafande benshi, uyu munsi nkaba ndi buvuge kuri Bamporiki Edouard mwese muzi. Uyu mugabo wigaragaza nk'umurokore wo muri ADPR, akagaragara nk'umunyabwenge ndetse nk'umuntu uzi kuvuga cyane, namuciriye inzara inshuro 2 gusa, ariko ndibuka ko umunsi wa 2 ubwo namuciraga inzara, uwo munsi yanswereye mu modoka ye. Namubajije impamvu atanjyanye muri hoteli, ambwira ko mu mahoteli habamo za maneko ndetse ko ahenshi azwi, akaba atayiteza. Uwo mugoroba azwerera mu modoka naramuryoheye cyane, ahita afata umwanzuro wo gukodesha inzu mu bice bya Gisozi, akaba ariho dukomeza kujya tubikorera. Ntabwo yigeze yemera ko iyi nzu nayibamo njyenyine, wenda kubera ko ahari yari afite abandi ayijyanamo, twajyagayo gusa tugiye kurongorana. Uyu mugabo Bamporiki wo mu bwoko bw'abahutu azi kurongora pe. Nanjye kuva atangiye kundongora nta wundi mugabo nigeze ndyamana nawe, kuko yamaga byose nkeneye kandi akandongora neza. Igihe kimwe gusa nigeze kumuca inyuma, nubwo atabimenye. Icyo gihe yari yasabye ko tujya gusangira
cyane ko akunda kunywa wine, nanjye kandi nkaba ariyo nikundira. Twagiye kuri Mikoline tuhasanga n'abandi bantu b'inshuti ze barimo na Minisitiri Evode Uwizeyimana. Ankubise amaso nawe mbona agize faiblesse cyane rwose, mbibona mu maso. Yampaye agapapuro rwihishwa yanditseho nimero ze, nyuma tuvuye aho ndamwandikira kuri WhatsApp turavugana, ndetse we ntiyatinye kunjyana muri hoteli kuko yandongoreye muri hoteli ya Serena. Umunsi yanjyanye akandongora ni nawo munsi duherukana, kuko niwe muhutu nabonye utazi kurongora pe. Nabaho nabonye umuhutu ufite akaboro gatoya, ubanza ari nayo mpamvu yemera, burya aba afite icyo ari guhisha. Ikindi cyatumye muzinukwa, yashyize imboro mu gituba cyanjye maze ahita ararangiza rwose mu gihe kitageze no ku munota. Kongera gushyukwa biranga pe. Ndibuka ko uwo munsi nahise mpamagara Bamporiki tugahurira hahandi dusanzwe duhurira ku Gisozi, ubundi akampfubura bya nyabyo. Bamporiki rero kuva 2017 kugeza ejo bundi mu gihe cya corona rwose twari tukiri kumwe, usibye ko namucitse ubu nkaba naranahunze igihugu nyuma yo kumenya ko yagize uruhare mu rupfu rwa Bahati, kuko Bahati bamushimuta nari kumwe na Kizito ari kuri telefone atanga gahunda zose uko zigenda, uko bamufata ndetse n'uko bamwica. Ibyo byose narabyumvise, nuko ngira ubwoba ko Bamporiki nanjye yanyicisha, cyane ko nari numvishe amabanga ye. Gusa nanone muri uwo mugoroba ubugome Bamporiki yankoreye ni uko yanjyanye akanta ahantu kure y'aho twari dutuye, ntagire n'amafaranga ampa kuko yari yarabimenyereje, kandi nta yandi mafaranga mfite. Ndibuka ko kwikura aho hantu byarangoye. Mbere ya Bamporiki rero, kubera ko nakundaga gukorera inzara abantu basobanutse, hari undi mwafande nawe uzwi cyane hano muri Kigali, nkaba ubutaha nzabagezaho nawe amazina ye ndetse n'uburyo twabanyemo twanakundanyemo. Murakoze, mugire ibihe byiza.